Imana ikwakire mubayo, imisi wamaze watubaniye neza. Imana ikwakire mubayo. Hari gishize ntabwo byakiriye aho ngo yicare, ahubwo ive byabaye ngombwa yuko ajya no gushaka ubumenyi mu bijyanye no gukanika ibinyabiziga, ndetse aza no gukuramo ubushobozi bumubashisha gutwara ibinyabiziga byose bibasha kugenda kuri ubu butaka. Nyuma y'uwo murimo yakoraga wo kumenya ubuzima bw'ibinyabiziga ndetse no kubitwara, nibwo twumvise inkuru y'uko Ive atakiri mu mwuka w'abazima, akaba rero asinziriye ku myaka ye 29, naho ubuzima bwe burangiriye. Ntimumbaze ngo mbese Ive yari yubatse, yari atarageza igihe cyo gushaka. Nuko rero Ive ni ubwo ngubwo ubuzima bwe mu ncamake. Hasigaye Uwiteka akomeze buri wese mu bari hano dufitanye isano na Ive ndetse n'abandi batari hano. Bari bitubashije mu izina rya Yesu. Barakoze cyane Jean Baptiste kuduha amateka ya Ive. Nagira ngo ndarike abagiye kudufasha mu gutanga ubuhamya. Dutanzeyo utumusibone ejo natwe tukaza tukaruhuka imiruho n'imihati, imirimo twakoze ikaduherekeza. Dusurize abacu badutanzeyo utumusibone ejo natwe tukaza. Ndagira ngo nshimire mama Ive wabyaye umwana mwiza. Ive yagiraga ikinyabupfura, akitangira abantu, ntabwo inyungu yazishyiraga imbere. Yabazaga gushyira ubwitange no gukoreza muri serivisi ibyo nyungu bize kuza nyuma. Uko yansezeranyije mu gihe gito yabayeho nyuma ya Patrick yarabikoze. Yarambwiye ngo abakobwa babiri bashiki wanjye igihe cyose namuhamagara mu gihe atabashaga kumpa serivisi byaramubabazaga, akambwira sindi mu Rwanda ariko reka nshake undi muntu. Ambwira ngo oya Ive namenye ko udahari, ihangane. Ariko n'abandi bamwitaga ngo Ive, katabazuza ngo ikisi kugira ngo itaba neza mu karabe. Urumva yari amaze nk'umeze umwana mu rugo. Nibaza ko ndi butabe ubukwe hano kure, akabwira ngo ndaza mutware use kuryama, uri umurwayi ugomba kuryama. N'ejo bundi twavanye mu Gisenyi Masamba n'izisho twatashe ubukwe. Tambira Ive aya majoro ya ugendo uzakora impanuka unure hasi dupfe. Arambwira ngo wajya unyizera, mvungwa wazi imodoka ndi mu gare yawe, nzi imodoka nta kibazo. Ntabwo igihe cyari kigeze, ariko nyine nta kundi. Imana yamukunze kuturusha, ariko yari umwana mwiza. Ikindi kintu kibabaje ko turi kumuvugira ibigwi atari kubyumva. Twari tuzi ko wenda tuzamushimira yakoze ubukwe, tukamuvugira ibyiza yakoze, ariko Imana yakoze ibyayo. Ngo umubyeyi ababyeyi bihangane uko twese twabuze umuntu w'umumaro ku buzima bwacu. N'imiryango nawe ihangane n'izindi nshuti. Barakoze. Ngira ngo amazina bayababwiye, Twarerimana Jean Marcel. Ndi umugabo ndubatse, mfite umugore n'abana 4. Reka mbabwire rero ibyanjye na Ive, imibereho yanjye na Ive mu kazi. Cya mbere, Ive ni umuvandimwe wanjye.
kugira ngo bisobanuke neza, mama Yves afite imwe na mama Yves. Ntabwo nza gutinda muri byinshi kuko nagenda asubira mu byo bavuze. Reka mperaho mama Yves yampamagaye duhuriye mu bukwe tuganira kuko ndamukunda mama Yves, ari siko si mama Yves gusa nkunda ba mama wacu kuko nibo nsigaranye. Arambwira ati Yves amashuri arashaka kuyakomereza mu myuga, ati kandi arashaka kwiga gukanika. Ndamubwira icyo kintu kiroroshye cyane, ahubwo se yabikunda? Ati arabishaka, uzanyohereze Yves. Ndibuka ko igihe Yves yazaga, Yves aza atangira kuza iwanjye aje kwiga. Ndibuka ko umwana wanjye mutoya twari turi kwa muganga, umudamu wanjye ari kwa muganga, Yves ndagenda usanga aho yari ari umwana ukiri muto, muzana mu igaraje, tubana mu rugo, dusangira icyo nari mfite cyose. Nibwo buzima bwanjye kuko abo tubana ni ukuvuga ngo ibihari nibyo dusangira. Yves tubana mu rugo, atangira yiga gukanika. Yves ntabwo yigeze atinda kumenya gukanika. Yves ibyo namwigishaga yabirebaga rimwe, ubwa kabiri nkamubwira ngo ugende ubikore. Ngiye kubona mbona igihe kimwe Yves atwaye imodoka mu igaraje. Rero tujye tugira impungenge, bati karakana, bati akarakana ibintu karimo n'ibiki. Ku mutima wanjye ngewe ndishima Imana, ni Imana ushimwe, ni n'iki ngiki murumuna wanjye arakimenye. Akomeza kwiga, ngiye kubona mbona Yves arambwira ati dore kategori zose nazibonye, ntikomera muvandimwe wanjye. Yves yaje kureka gukanika, yimukira mu gishoferi kuko nicyo yakundaga cyane, kuko buriya muntu wese agira umuhamagaro we. Yves dore ngizi inshuti, Yves akarara amajoro. Samuel arabizi, abushaka Samuel yatangiye kumuha imodoka. Yves akiri muto akajya arara amajoro atwaye imodoka zikamupfiraho. Yves bamuhamagara saa 6 z'ijoro, Yves ndashaka kungira. Yves ati twagiye. Turashimira abantu bose badutabaye, turashimira abafashije kugira ngo agere inaha, kuko byari kugorana iyo batanga ubufasha batanze n'igihe. Ariko mu izina ry'abavandimwe, atari natwe gusa, n'abandi bavandimwe bacu tugagaranye hano, ndatekereza ko nta unyuranya nanjye tuvuze yuko tugiye kugerageza iki cyuho kiri kugaragara uku nguku. Iki cyuho turi kubona gitewe n'urupfu rwa Yves, tugikabare. Imana ikwakire mubayo, imisi wamaze watubaniye neza. Imana ikwakire mubayo, imisi wamaze watubaniye neza. Imana ikwakire mubayo, watubereye urugero rwiza. Imisi wamaze watubaniye neza. Imana igutuzanirayo, Imana ikwakire mubayo, imisi wamaze watubaniye neza. Nubwo ugiye ukaba udusize, warifura tuzi neza ko twese njyewe mubyeyi wa Yves. Yves yari umwana wanjye w'imfura. Kugira icyo mubavuga kuri uyu munsi ni ibintu bigoye, ariko kubera dufite ibyiringiro dukomora ku Mana, niba mubona dukomeye tudatenguhutse, kuko ijambo ry'Imana ritanga ihumure. Niyo mpamvu mubona dukomeye, atari uko tutababaye, ahubwo ni uko biterwa imbaraga nayo. Yves rero
nk'uko abo twari kumwe nimugoroba twavuze ku bijyanye n'ubuzima bwe ndetse birambuye, ariko ubu kubera igihe dufite kitari kirekire biransaba kumenya gusa mu ncamake. Yves ni umwana wavutse abandi bana bose ko bavuka, ariko yari umwana ufite igikundiro kuva mu buto bwe. Ntekereza yuko Yves abantu bamubonye ari umwana mutoya atangiye kumenya ubwenge, n'abamubonaga ubu ngubu babonaga yuko yitabira, ari umunyarugwiro, ari inshuti y'abakuze, abato, abasaza, abana, by'umwihariko abana cyane. Rero ibi ngibi turi kumva abantu bavuga babisubiramo ntabwo ari ugukabiriza, si uko bivuga nk'umubyeyi we, ahubwo niko yari ari koko. Ibyo rero bituma duterwa ishema no kumva turi ababyeyi be, kuko imyitwarire ye aho hirya yari ari yagize ingaruka ziza kuri twebwe turabibona. Ibyo rero tukabishimira Imana. Imyaka mubona iri hariya ashobora kuba atariyo nyayo, kuko itariki yavutseho hajemo kwibeshya gusa bakurikiza uri ku ndangamuntu. Yves namubyaye ku itariki 26 z'ukwezi kwa mbere mu mwaka w'1998. Yves rero ntabwo kuvuga ibye byanyorohera pe, ariko mwumve ngo njye nk'umubyeyi we ikintu cyambaye gukomera. Bamwe bari kubona nabonye ko ntahaguruka nkabasha kuririmba, mukerajyaga ntenyabuka no ku nshuti cyangwa umuturanyi wagiraga ibyago byangoraga kubyakira, ariko impamvu nakomeye si iyindi, ni ukubera ko Yves afite amateka meza, kandi Yves ntabwo asize inkuru mbi. Yves ntabwo aherekereshejwe ibitutsi. Yves ntabwo imyitwarire yagiye imuranga. Mu by'ukuri ari ababyeyi benshi bajya bayumva ku bana babo, ni bake cyane mu myaka yari afite yinjira muri Kigali bagiye bagira imyitwarire nk'iye. Niyo mpamvu rero nterwa imbaraga n'iyo myitwarire, none bikaba byatumye nkomera. Ikindi nongera kuvuga kuri Yves ni uko ubwo duheruka kuvugana, ariko ntabwo akomeje kugenda bwa nyuma, hari amasezerano yampaye yarambwiraga ati mama ukorera ahantu kure uravunika, gukorera Nyaruguru utahihuye, ndashaka ibyo bintu ko bivamo, ugashaka ikintu wikorera nkagufasha, ku buryo n'igihe nzaba namaze kubaka urugo rwanjye utazagira ikibazo. Ugomba kwiga kugira icyo ukora. Yangiraga inama, akamba hafi, akampumuriza. Umuryango wacu ntabwo twagize amahirwe yo kugira abasaza bacu, kuko amateka y'ibihe yose yarabamaze bararangira, ariko Yves yambereye umusaza wanjye, ambera umujyanama, ambera umwana, agira byose kuri jyewe. Ndashima Imana yamumpaye mu myaka ingana kuriya, kuko yambereye igisubizo cy'ibibazo byinshi nari mfite. Ndashimira kandi Imana ko yo ubwayo yabikoze neza, kuko nkimara kumva iyi nkuru byarangoye cyane. Numvaga ko bishoboka ko ubwo avuye mu mahanga hashobora kubona inkurikizi nyinshi zishobora gutuma wenda ntabona n'umurambo we, cyangwa se nanawubona nkabona warangiritse ku buryo isura ye yangiritse. Igihe nari ntarabona umurambo wa Yves ntabwo nari ntuje, narahungabanye bingeza kure, abo twari kumwe barabizi, ariko numvaga nakora igishoboka cyose nkagera ahantu hari, nubwo ntacyo nari kumufasha kindi, ariko byuze nkamureba. Ubwo rero kubwo
ku bana kwe, ku bw'umugisha Imana yamuhaye. Imana yakoresheje uriya mubyeyi, ndamusaba umugisha cyane. Ambera aho ntari, arwanya intambara ye n'iyacu, kugeza igihe Yves nagiye kumubona bamugeza mu Rwanda. Njye nagiye kumureba numva ameze nk'uruhutse, nk'ufite umutwaro nk'uwe. Murabyumva namwe kumva ngo umwana wawe aguye mu mahanga, numvaga ari ikintu gikomeye kucyakira, byari bingoye. Ubwo rero tukimara kugera kuri morgue hano Sashide, ikintu gikomeye cyane cyatumye numva nshima Imana ni uko nabonye Yves wanjye mwiza, Yves utarangitse mu maso, isura ye ikiri yayindi, yameze nk'usinziriye. Nk'uko n'undi wese bijya bigenda, iyo ageze ibibazo bimurenze amarangamutima ye akamurusha imbaraga. Hari amagambo namubwiye menshi, ariko ndashima Imana ko nubwo yagize ikibazo isura ye kugeza ihinduka, abamusize abamwabibonye. Numvaga ko nkurikije ifoto y'imodoka nari nabonye, numvaga ko mu by'ukuri Yves yangiritse ntari bubone n'isura ye. Ubwo rero ndashima Imana yuko yakomeje kubana natwe muri ibi bihe bitoroshye, ikadukomeza, ikaduha imbaraga. Ndashimira itorero ry'Abadivantisiti b'umunsi wa karindwi hano i Ngoma ryatubaye hafi. Ndashimira abavandimwe, inshuti. Ndashimira inshuti za Yves zagiye zimpamagara cyane. Ndashimira abantu bari hano baturutse hanze y'igihugu, ndabizi barahari benshi. Ndashimira abakoranye na Yves ndetse n'abana yagiye arera mu rugo iwe, kuko afite abana benshi yagiye arera, abo yafashije, abo ni benshi. Yves nubwo yari umusore yari ameze nk'ufite urugo, kubera ko wageraga ugasanga hari abana bamusimburana. Ntabwo yahahaga nk'umusore, wabonaga ahaha nk'uhaha urugo. Rero mwese ndabashimira cyane, Imana ibahe. Kuba tubona abantu bangana gutya, babuze n'aho bicara, bari mu madirishya, abandi bari hanze, ni ikintu kitwereka yuko nta murimo ukomeye Yves yadukoreye. Rero abantu mwese muri aha ngaha mwitanze mukaza kudutabara, ni ukuri Imana ibahe umugisha, kandi natwe turahari ku bwanyu. Ndashimira abakozi dukorana baturutse mu karere ka Nyaruguru, abaturanyi baho, Imana ibahe umugisha. By'umwihariko ndashimira mama Pasiteri, mama Sara, kubera ko yagiye akunda kuba hafi Yves cyane, akamugira inama, kandi nzi neza yuko utakoreye ubusa nawe umusaruro uri kuwubona. Naho twebwe kudushimira nk'ababyeyi, nta kintu twakoze, nta n'ikidasanzwe, ahubwo reka dushima Imana yaduhaye Yves akaza afite itandukaniro, igihe kikaba kigeze akaba yitahiye. Reka twe kumuherekeresha amarira, ahubwo dushima Imana yamudutije mu gihe kingana gutya, ikabishimiye ko igihe nk'iki ngiki twongera kumukurwamo. Ariko nanone tugira ibyiringiro by'uko mu gitondo cy'umuzuko Yves tuzongera tukamubona amaso ku maso. Reka nsoreze aha ngaha mbashimira, dukomeze kwihangana, dukomere, kandi mukomeze kumva yuko urukundo Yves bakundaga nanjye mbakunda. Tuzakomeza kuvuga nabo tubishoboye, mukomeze kwihangana, murakoze. Imana ikwakire mubayo, imisi wamaze watubaniye neza. Imana ikwakire mubayo, imisi wamaze watubaniye neza. Imana ikwakire mubayo, watubereye urugero rwiza. Imisi wamaze watubaniye, Imana igutuzera. Imana ikwakire mubayo, imisi wamaze watubaniye neza. Nubwo ugiye ukaba udusize, tuzi neza ko twese turabagenzi. Twirirwa mu isi ntitubiraremo, iwacu heza tuzahurirayo.
icyo tugusabiye umunani uzatuma wibe ko warwaye twari tuzi ko wari umuntu rwose ukora fera tuzi neza ko twese turabagenzi natwe tuzabwirwa mw'isi ntitubiraremo iwacu heza tuzahurirayo natwe kandi icyo tugusabiye tuzane ku Imana yaratanze amahoro ikakubimvura abari bose bagiye kuri bafite amafaranga kwakire mu bayo n'ifuwe araseka isi wamaze watubaniye Imana ntituzahura akiri bibaye n'imana kwakire mu bayo marayika bakurinde rero abacuruzi benshi nabo bari kugenda bari bose baragura ku bwanjye nta kibazo mfite ariko icyo nshaka kuvuga ni ko ndagira ngo n'urundi rujijo n'ubwo agiye nk'intwari kandi ndabona yarashibutsemo abandi bayihe benshi icyo ni cyo subiza abacu badutanzeyo kandi ikindi uzibone ejo natwe bambajije atari ko tukaruhuka iyi miruho icyo abantu n'imihati bagira neza bakunda imirimo kubujyana twakoze ikaduherekeza kuvuga rero dusurize abacu badutanzeyo ntabwo uzibone ariko ejo kuko natwe n'ubwo inshuro nyinshi abantu baravuga bati kuko Imana yakize gute imiruho n'imihati yabyemeye imirimo ariko mu by'ukuri twakoze ntabwo ari Imana ikaduherekeza ingaruka twakire mu z'icyaha n'isi y'abanyagihugu isi wamaze watubaniye icyo rero nagira amabwire byinshi twakire mu bayo uriya nari isigaye n'umva nawe ibibazo numva nta kibazo mfite kirenze ibibazo byanjye byose birera gusa n'abarwayi isi wamaze haba i Kigali ngiyo akajya kwa muganga rero ni isi wamaze ariko watubaniye Imana yampaye n'umugore maze kumva ko asinziriye yampaye umugore ndatekereza nti hari ibindi bihe bibi twagiye tubamo umuntu bikaba byamubona ntabone n'uwo yiyambaza ariko dushima Imana yaduhaye amahoro tukaba duhaye hano tuvuga n'ibigwi bye ko hari igihe byabaye ku buryo wapfusha n'umuntu ubasha kuvuga iki ibigwi bye ikindi nababwira ntabwo abantu bitaba Imana kuko baramutse bitaba Imana njyewe naburana n'Imana ayibazana kubera icyo umuntu wagiriraga akamaro abantu benshi bagana gutya abakecuru barimo barira abantu bose barize bahogoye iyo Mana iramutse ihamagara abantu boshye ko bagiye kuyihingira abandi basigaye barira ubwo iyo Mana abantu ntitwaba tuyisenga kubera kuyitinya aho kuyikunda icyo ni ikibazo nibaza duhindure imyumvire rero icyo nemera cyo gupfusha birababaza murabizi icyo nemera nanasubiramo nkakivuga nanasinze nkanakiyoba nuko umuntu iyo abonye umwana yamubyaye icya mbere yo kubona umwana ubanza gushaka kandi icyo nemera cyo burya umugore n'umugabo iyo bashakanye batera igikumwe bajya gusezerana baba bapatanye kandi iyo bapatanye bahita babaha amafaranga yose kuko bafitiye icyizere ko bazishyura cyangwa umwe yagenda undi agasigara yishyura wenyine agahinda rero dushaka iki ariko nanone tukagaruka ku byiringiro ni uko igipatane twari twarapatanye nk'umuryango kandi ko twagiye twiga imihigo myinshi twaba bati mu nkingi zacu tuziyambaza Imana tuba nk'intwari tukarwanya intambara n'abana twaba tugomba kuba abantu b'intwari urumva batandagaye urumva mbese bagerageza kwirwanaho none rero twari twapatanye mwaragiye muri make nicyo cyo bavugaga ubona uvuga ngo igipatane cyakoraga abantu bangahe kigiye gukora bangahe umwavuye muri make mu mujishi havuyemo umwe wafataga umujishi abazi umugani bakenerwa abazi guheka uko mu gihe igenda ibyo rero birumvikana ariko ibindi byiringiro ufite ni uko isi n'abayituye n'ibintu byose ari iby'Imana ni uko namwe muri abanjye ni uko Imana kuko inkunda hari ahantu henshi yagiye inkunda henshi
nzi ko byanarangiye, ariko ikinshimisha ni uko ahantu hose mfite ambasaderi ku bw'Imana yanjye, bihereye ku buhamya bw'uriya mubyeyi wabaye igikoresho cy'Imana, akavugana n'abandi nabo bakaba ibikoresho by'Imana, kandi bakorera umugaragu w'Imana utabashije. Ubwo rero mwumva ku bw'ibyo nizeye yuko nubwo bimeze bityo, Yves ntabwo yitabye Imana, hari abantu bakimukeneye, ahubwo yasinziriye mwabihoho. Mwabonye ko asinziriye se? Ariko kandi nubwo asinziriye, n'ubundi arahari kuko abamuhagarariye barahari, barimo bavuga n'ibigwi bye. Ibyo rero bigomba gukomeza kandi tugatera ikirenge mu cye, tuba inyangamugayo, twirinda kubaho mu buryo budahesha umuryango nyarwanda agaciro, ndetse n'umuryango n'umuntu muri rusange, kandi tukagira intego imeze nk'aya yindi abantu bajya baririmba bavuga ngo mu ndimi z'amahanga, ariko mu Kinyarwanda reka mvuga bo mu Kinyarwanda, ngo naho twananuka tukangana n'imisumari, urabona ko bamwe tuba twarananutse, urumva ndashobora gusubira inyuma. Twigiye iyo Mana rero, Satani adutera ubwoba akadutwara abantu, bamara kugenda twari tuvuga ngo Imana kuki yabyemeye, bigatuma abantu batenguka. Ariko twizere Imana yacu ko ihari, nk'uko nayo yizeye, wabwira amasezerano yari yarampaye banacyo navuga ko numva bankomeye, bihabaga ari ikibazo namaze gukemure, urumva abantu barwaye bamaze ko ntagera kuri za stress zimwe nageraga mbere, mbese yari yaje ari umuntu mbese uje kumfasha amaboko, ariko Satani ntabyemeye. Njye niba mfitanye ikibazo nabo, nicyo nagira ngo nagize mbabwira, ntabwo mfitanye ikibazo n'Imana yanjye, si byose, kuko Imana inarema yahereye ku kintu, yahereye ku bintu bimva bitagize, ariko havamo igikomeye. Ubwo rero niyo mpamvu mbona mpagaze hano nishimira ko nubwo asinziriye hasigaye abamushibutseho nubwo atababyaye mu mubiri, ariko yababyaye mu mwuka, nk'uko bajya gusenga mubizi, nk'uko dusenga tubizi, abo yabyaje ubutumwa bwiza nibo barahangaha. Ndabashimira rero cyane bishyizeho umutima, shimira itorero, shimira abaturanyi, shimira abantu bavuye hirya no hino, mbashimira ko Imana yabakoresheje, shimira ababyeyi Imana yakoresheje, shimira Imana nako mbere ngashimira Imana yakoresheje ababyeyi hano ku rusengero, kuko umunsi ibyo biba naramutse nari maze hafi ukwezi amezi akarindwi ameze neza. Uwo munsi rero biba narabyutse ngagenda nkananiwe guhagarara mu rugo, njya mu tuntu duke, nagendera ahantu hirya, ariko Imana ni umukozi w'umuhanga, ikorera mu babyeyi hano ku rusengero, bankunda nabo ukagira wowe ukabyara baraza bavuga ngo baze kusura mu gitondo. Uburyo babimbwiyemo rwose ni ubuhanga bw'Imana pe. Barambwira umwana aramugaragara ngo abantu baje kusura mu gitondo, nje barambwira ngo nze dusenge, turaririmba turasenga, bajya kwirwana nanjye. Uyu nawe bari bamaze kumbwira ngo natege aze mu rugo, kuko mama arakararwaye, mama arakwiriwe uyu nguyu. Ubwo rero nawe barambwira ngo naze mu rugo bafata ikintu gishyushye bamusange ku bitaro, ngo bagira bari kunagera mu rugo. Cyakoze aza kumenyera mu nzira kubera ikoranabuhanga muri izi birukanka, nawe ahita atenguka, nanjye ubwo yarabimbwiye. Ariko abadamu hano ku rusengero barambwira ati rero nubwo wowe ngo utagiye gusa n'igiye kumera amababa ngo uguruke, ati nutamuga mu ruhande ngo ukomere wowe, ibintu turi kubishobora. Barafashije, itorero ryarafashije, abaturage barafashije. Gusa reka soze murahujije nyine, ntabwo ari Imana, ntabwo yitabye Imana, ahubwo yasinziriye kubwa Satani utwanga, kugira ngo duce n'igikuba ducike intege, turire tuboroke, ubundi abantu nyine ducike intege. Ariko Imana ishimwe ko mwatubaye hafi, ubwo iyo mutadufata amaboko
ubu tuba twatendebutse ariko turabona ko Imana irahari kandi irakomeye, izina ry'Imana riracyubahwa. Murakoze. Imana ikwakire mu bayo, imisi wamaze watubaniye neza. Imana ikwakire mu bayo, imisi wamaze watubaniye neza. Imana ikwakire mu bayo, watubereye urugero rwiza. Imisi wamaze watubaniye neza, Imana igutuzanira hayo. Imana ikwakire mu bayo, imisi wamaze watubaniye neza. Nubwo ugiye ukaba udusize warifura, tuzi neza ko twese turabagenzi, natwe tuzaguswirirwa mu isi nituyiraremo. Twese iwacu heza tuzahurirayo, kandi icyo tugusabiye ruhukira mu mahoro. Nubwo ugiye ukaba udusize warifura, tuzi neza ko twese turabagenzi, natwe tuzaguswirirwa mu isi nituyiraremo. Twese iwacu heza tuzahurirayo, kandi icyo tugusabiye ruhukira mu mahoro. Twese tuzaza hano. Mu minsi yashize twahazanye pastor wacu nguyu Pastor Semayi, nawe arahangaha. Uyu munsi tuzanye ifi, ejo nundi nanjye. Reka rero twizerere ijambo riri muri Yohana 11:25-26, aho Yesu yabwiye Mariya na Marita bari bafite gushidikanya kuri musaza wabo yuko adashobora kuzuka. Arababwira ngo ninjye kuzuka n'ubugingo, unyizera nubwo yaba yarapfuye azabaho. Tukaruhuka imiruho n'imihati, imirimo twakoze ikaduherekeza. Imana ikwakire mu bayo, watubereye urugero rwiza. Isi wamaze watubaniye neza. Imana ikwakire mu bayo, imisi wamaze watubaniye neza. Imana ikwakire mu bayo, imisi wamaze watubaniye neza. Watubereye urugero rwiza. Imana ikwakire mu bayo, imisi wamaze watubaniye neza. Imana ikwakire mu bayo, imisi wamaze watubaniye neza. Imana ikwakire mu bayo, imisi wamaze watubaniye neza. Imana ikwakire mu bayo, watubereye urugero rwiza. Isi wamaze ukatuyobora muri uyu muhango wo guherekeza umwana wacu. Asigaye ahangaha, reka asigaranye nawe. Mu gitondo cy'umuzuko tuzamubona, uduhe imyiteguro myiza kuko ibyo birangiye, kugira ngo nawe tuzahure nawe. Bano baje batabaye baturutse mu mpande enye zitandukanye z'iki gihugu, buri muntu wese umuha umugisha. Kandi iyi gahunda dushimiye ko wayibayemo. Turagusaba rero kugira ngo unakomeze guhumuriza umuryango wa Papa Yves na Mama Yves n'abavandimwe ba Yves, kugira ngo bakomezwe nawe. Kandi kirutaho twese udutegure kugira ngo imibereho yacu ihindutse igume kuba ubuhamya bwiza mu bwa Yves. Tubyambaje Imana mu izina rya Yesu. ruhukira mu mahoro.